Yongeye kumvikana inkuru y'incamugongo, inkuru ibabaje cyane. Umugabo yasambanyije umukobwa we w'imyaka 25 y'amavuko. Yatangiye kumusambanya afite imyaka 7. Nibwo uyu mugabo ubugenzacyaha RIB bwamutaye muri yombi, akurikiranweho icyaha cyo gusambanya umwana we. Kayonza, mu murenge wa Kabare, RIB yataye muri yombi umugabo ukekwaho gusambanya umwana w'imyaka 25 y'amavuko, aho ngo yatangiye. Musanze, mu murenge wa Gashaki, abaturage batunguwe no kubona umugabo w'imyaka 40 y'amavuko yapfuye. Abamubonye bwa mbere baketse ko yahanutse ku mukingo agahita apfa, kubera ko yari yanyweye inzoga nyinshi cyane zitandukanye. Reka tugaruke mu karere ka Kayonza, mu murenge wa Kabare, RIB yataye muri yombi umugabo ukekwaho gusambanya umukobwa we w'imyaka 25 y'amavuko, aho ngo yari yaratangiye kumusambanya afite imyaka 7, kugeza ubwo nyina w'umukobwa amumusanze hejuru arimo amusambanya. Nibwo nyina yamufatiraga mu cyuho arimo asambanya umukobwa we, nibwo nyina yafataga akabishyikiriza ubuyobozi. Iyo ni incamake y'amakuru ngiye kwibagezaho. Nitworinzwe n'Imana Emmanuel, abanzi banze ku izina rya Kidasamura Movie. Turabakunda cyane, mukurikirane gahunda za Kidasamura Movie, cyane cyane abantu mwakoze subscribe, turabashimira. Nawe utarakora subscribe, rwo bwa mbere ugeze kubona umuyoboro, kora subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Kora subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi ku muyoboro wa YouTube channel wa Kidasamura Movie. Musanze, mu murenge wa Gashaki, abaturage batunguwe no kubona umugabo w'imyaka 40 y'amavuko yapfuye. Abamubonye bwa mbere baketse ko yahanutse ku mukingo akahita apfa, kubera ko yari yanyweye inzoga nyinshi cyane. Reka tugaruke mu karere ka Kayonza. Mu karere ka Kayonza, mu murenge wa Kabare, RIB yataye muri yombi umugabo ukekwaho gusambanya umukobwa we w'imyaka 28 y'amavuko, aho ngo yari yaratangiye kumusambanya afite imyaka 7, kugeza ubwo nyina w'umukobwa amufatiye mu cyuho abibwira ubuyobozi. Mbere y'icyo, tutarajya kure, mbere tutarajya mu bintu byinshi, abaturage cyangwa bantu mukurikiranye zino video, mujya mureba ano mavideo yacu dukora ya buri munsi. Izi video dukora zijye zibasigira isomo. Ujya gufata umwana wawe ukamusambanya wabuze iki? Ujya gufata umwana ukamusambanya, umwana w'inzirakarengane, ayo ni amakosa, ni n'amahano. Icyo cyaha leta iragihanira. Iyo uwasambanyijwe byamugizeho ingaruka cyangwa ingaruka zikomeye cyane, ushobora kuba wakatirwa igifungo cya burundu. Ubwo gufata umwana ku ngufu bihanirwa imyaka 25 kugeza ku myaka 30. Banyarwanda, Banyarwandakazi, mujye mugira abagabo banyu inama cyangwa abagore banyu mubagire inama. Aya ni amahano akomeye cyane. Ibi bintu ntabwo bikwiye kuranga Umunyarwanda, kubera yuko ni amahano kandi ni n'amakosa akomeye cyane. Muntu ukurikiranye videwo zacu, izi videwo zijye zibabera isomo kandi mujye mukuramo inyigisho. Muntu utarakora subscribe kuno muyoboro wa Kidasamura Movie, mubwire ngo warahombye. Kora subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Kora subscribe kugira ngo ujye ubona amakuru yacu tunyuzaho ya buri munsi. Yari Kidasamura rero, nk'uko bisanzwe. Turagaruka mu murenge wa Tare, akagari ka Gasarenda, umudugudu wa Murangara. Ndetse abaturage bakomeje kwinubira bamwe na bamwe bakora ibintu bihabanye n'amategeko. Batangiye kubinubira, bavuga ngo ibi bintu ntago bikwiye. Aka karere ni akarere RIB Wasake yatangiye gukora ibikorwa bijyanye n'isuku, kujyana amazi cyangwa n'ibindi bitandukanye kugira ngo bigere ku baturage, babashe kugira isuku n'isukura. Murabizi ko kano karere niko kajya kaba ka nyuma gafite umwanda muri rusange. Bamwe na bamwe mu bakubura mu isoko bari gushinja ubuyobozi bwo mu nzego z'ibanze ko butari gukurikirana aba bantu babahohoteye, babambura imikubuzo bakubuzaga barayirukankana, nk'uko byavuzwe yuko ari ibisambo byaje kwiba imikubuzo. Ese iyo mikubuzo ibyo bisambo byari bigiye kuyimaza iki? Aba ni abanyerondo twavuganye nabo mu kagari ka Murangara. Abanyerondo bavuze ngo aba bantu baritakishwa, nta muntu wakwiba imyeyo. Ibi bintu twarabikurikiranye, dusanga ni amatiku cyangwa ni. Ni amabwa, ni amafuti, ntabwo ibyo bintu bibaho. Ariko imyeyo cyangwa imikubuzo bongeye babagurira indi kugira ngo bakore amasuku mu isoko rya hano mu Gasarenda. Mukomeze mukurikirana gahunda za Kidasamura Move. Ugize ikibazo cyangwa ushaka gutanga igitekerezo, watwandikira kuri ya nimero yacu ya WhatsApp. Turabakunda cyane, Imana ibahe umugisha, ubuzima buzira umuze, ndetse ibarinde kandi nanjye ndinde. Turabakunda cyane. Kora subscribe niba utarakora subscribe kugira ngo.